Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mugo rwo kwifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2022. Ikigo BCB mu magambo arambuye Boucherie Charcuterie de Byumba. Yihereye umudugudu wa Gacurabwenge, akagari ka Gacurabwenge, umurenge wa Byumba. Aho akaba ari mu karere ka Gicumbi ho mu ntara y'Amajyaruguru. Kiramenyesha abaturiye umujyi wa Byumba n'abandi banyarwanda muri rusange bakunda gutembera muri ako gace k'amahumbezi meza ko mwakomeza kugana icyo kigo, dore ko cyongeye gufungura amarembo, aho batanga serivisi nziza zirimo bar na restaurant. Munyarukire kuri Boucherie Charcuterie de Byumba, rwose ibintu byose ni munange, haba mu mirire n'iminywere rwose murisanga. Aho mu Gacurabwenge hari na restaurant isobanutse ifite ikikoni cyiza bateka mu buryo bugezweho no gutunganya kabenzi, dore ko barebaho haba mu gutunganya mushikaci cyangwa brochette, bafite specialite yihariye kubera ibikoresho bafite biri moderne. Gerayo uhaha amoko anyuranye y'inyama zirimo iz'ingurube, iz'inka, ihene, inkwavu ndetse n'amafi. Hari na za jambo, sosiso, amaroti y'ubwoko bunyuranye n'izindi nyinshi mushaka. Karibu rero kuri BCB Boucherie Charcuterie de Byumba, kandi mukomeze kubwubwa neza iwanyu mu miryango. Tubone no gukomeza kubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2022. We wish you a Merry Christmas.